beka nkwiriziyeho naguha ikaze wowe ukurikiye metos tv makuru yacu y'uyu mugoroba wa none na kane ku minsi mirongo ibiri ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu wumva imbwiye mu makuru nitwa osibone nyamusebengenakwibutsa ko niba utarakora sabusikaribu byaba byiza uyikoze ngo uze ukomeza kubona amakuru tuba twaguteguriye umunsi ku wundi reka mbanze nkugezeho ingingo z’ingenzi z'amakuru yacu turibuze kurambura mu kanya tumucikwe turahera muri repubulika iharanira demokarasi ya konkwa mutara yakivuye amajipo mu gace ka uvira mutara yakivuye amajipo muri uvira mu ijoro ryaraye rikeye umwana w'umukobwa w'umunyamurenge yaraye atewe imbugita n'umusore wo mu bwoko bw'abapfurero uyu musore waraye ukoze aya mahano yo gutera umwana w'umukobwa imbugita wo mu bwoko bw'abanyamurenge yatawe muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano muri uvira ishami rishinzwe kugenzura imikorere n'imihembere y'abakozi bakorera guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo bashyize ahagaragara raporo bari bamaze igihe kingana n'umwaka bagenzura guverinoma y'u rwanda yihanangirije iya kongo nyuma y'itangazo iheruka gushyira hanze u rwanda rwafashe ku rwitwazo rwo kuyishozaho intambara. reka nkurarikire mu makuru aho tugiye kuyarambura mu kanya hagato turahera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ku mugoroba wo kuwa gatatu umukobwa w'umunyamurenge beti mujanukire yaraye atewe imbugita nabo mu bwoko bw'abapfurero bamuziza ko ari uwo mu bwoko bw'abanyamurenge nyuma y'igikorwa atewe imbugita nabo mu bwoko bw'abapfurero basanzwe batuye hamwe baje gutera mu rugo rwabo bitwaje imipanga n'inkoni kuko babyivugira mu mvugo zabo za buri munsi zo kubiba urwango n'amacakubiri mu baturage batuye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo umwe mu batanze amakuru yavuze ko mujanukire yagiye kuri korari nk'uko bisanzwe akimara kuva kuri korari mu masaha ya saa moya yaje ari kumwe na musaza we n'abandi basanzwe baririmbana muri corari bageze hafi n'urugo rwabo bahasanze insorensore nyinshi zabo mu bwoko bw'abapfurero aba nibo bahise batangira kubita abatutsi n'andi mazina ngo b'abanyarwanda n'ibindi bitutsi byinshi bakomeje kugenda babatuka mujanukire bamuteye imbogita ubwo yatabaraga musaza we batangiye kumukubita batabaje aba basore bo mu bwoko bw'abapfurero nibwo bahise bahunga beti akaba yajanywe ku bitaro ubu akaba ari kwitabwaho n'igikorwa cabereye uvira mu ntara ya kivu ya majepfo umupfurero waraye ateye uyu mwana w'umukobwa imbogita mu rubavu beti mujanukire amuteye icumba mu rubavu yatawe muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano muri uvira ho mu ntara ya kivu ya kugira ngo afatwe ngo byagezwemo byanyuze mu nzira nyinshi ku bufasha bwa mituwalite y'abanyamurenge ya engeja, uvira kuko byemejwe na tarasise uyu musore yateye imbuga umukobwa w'umunyamurenge beti mujantukire yafashwe ahagana mu masaha ya saa tatu ni igice uyu mupfu yateye imbuga ita beti mujantukire kuri uyu mugoroba wo ku wa gatatu ngo kubera ko ari uwo mu bwoko bw'abanyamurenge ngo aho yarimo akoresha n'amazina yo kubiba urwango basanzwe bakoresha z'insore z'abafurero zikaba zakoze iki gikorwa cyo gutera uyu mwana w'umukobwa inkweta ku mugoroba wejuru na gatatu ku bufasha bwa mituwarete y'abanyamurenge batuye mu gace ka uvira biyambaje inzego zose zishinzwe umutekano muri teritora ya uvira maze uwo mupfurero arafatwa kuri ubu akaba ari kuri sitasiyo ya polisi mu bice biherereye muri kariti ya kabindura ho muri uvira uwatanze ubuhamya cyangwa se uwatanze amakuru yakomeje avuga ko nyuma yuko abapfurero bakomerekeje mujanukire batuye bateye icuma mu rubavu barangije bagaba igitero bitwaje imihoro ku rugo rwaba mujanukire mituwarite y'abanyamurenge ibuvira yiyambaje inzego zirimo na shefu wo muri aka gace kugira ngo babe batanga ubufasha gukora iperereza kuri aba basore b'abapfuriro bakoze aya mahano kuri uru rugo ndetse bakaza gutera uyu mwana w'umukobwa akaba yazize akarengane ko ari umunyamurenge atebwa imbogita mu rubavu ibikorwa by'iyi carubozo bikomeje kwibasira abanyamuringi mu ntara ya kivu y'amajepfo ndetse n'abatutsi bo muri kivu y'amajaruguru ishamyi rishinzwe kugenzura imikorere n'imihembere y'abakozi bakorera guverinema ya repubuliki iharanira demokarasi ya kongo baraye bashize ahagaragara raporo bari bagizemo igihe kingana n'umwaka irishamye rikaba ryari rimaze iyo minsi yose bakurikirana uburyo abakozi bakincasa bishorwa ku kwezi ndetse no ku mwaka ni raporo yasohotse irimo ibibazo bikomeye cyane cyane ukuntu amafaranga asohoka ari menshi ariko ntagere ku bakozi b'akagombye kuyahembwa iyi raporo ikaba yatanzwe n'umuyobozi w'iryo tsinda rishinzwe kugenzura imihembere jurari ngete akaba yayitangiye imbere yabashinzwe kwishura kwishyura abakozi mu gisirikare muri polisi mu mashuri ndetse n'abanditsi bakuru b'ibigo bya guverinema ya kinshasa kuko byavuzwe ni uko iyo raporo yuzuyemo inenge ninshi aho basanze abakozi bagera ku bihumbi ijana na mirongo ine na bitanu magana atandatu na bane bishyurwa na guverinima ya kinshasa ariko bakishyurwa kucobise bise inyandiko mpimbano abakozi bagera kuri ku bihumbi magana tanda, mirongo itanu na bitatu n'abantu maganatatu mirongo ibiri n'umunani bakaba bishurwa nk'uko biri ariko basanganwe inyandiko zo guhemberwaho zigera kuri zibiri mbese bagahembwa inshuro zirenga imwe mu gihe abandi bagera ku bihumbi mirongo cyenda na bitatu na mirongo itanu na batandatu bishyurwa na leta ya kinshasa mu mibare itazwi n'abandi bakozi bakorana iyi raporo kandi yagaragaje ko hari undi mubare w'abakozi ba leta bagera ku bihumbi mirongo ine na bitatu na magana arindwi mirongo ibiri na batanu bishurwa amafaranga aciye muri minisiteri y'ingabo ariko batazwi n'ibigo bakorera hari irindi tsinda ry'abantu bagera kuri magana acyenda mirongo itatu n'umwe bakorera minisiteri y'imari basanzwe bahembwa muri minisiteri zirenga zitanu kandi ku gihe kimwe uyu muyobozi akanemeza ko abazafatwa n'icoca bazahanwa n'ubutabera umuryango w'ubumwe Burayi wasabiye ibihano umudepite muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo jasitini nshingase jisite bitakwira nyuma y'uko yari aheruka gutangaza ko abatutsi bavuka ari abanyabyaha ibi jasitini bitakwira yabitangaje ubwo yagiranaga n'ashene ya yutiyubu yitwa bosolo na politike amagambo y'uwo mugabo ntize yakirirwa neza agaragaza ko abatutsi atari abantu beza mu rwego rwo kugaragaza ko umutwe wa emu ventura udashakira iciza igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo muri iyo mvugo yavuze ko umututsi avuka ari umunyabyaha aya magambo y'uyu mugabo akaba yatumye umuryango w'ubumwe bw'uburayi umusabira ko yafatirwa ibihano jasitini bitakwira usanzwe avuga amagambo akomeretsa abo mu bwoko bw'abatutsi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda akomeza kubatuka ndetse anababwira amagambo atari meza kuri iyi nshuro noneho ubumwe bw'uburayi bukaba bwasabye ko agomba gufatirwa ibihano uyu mudepite jasitini bitakwira akaba ari mu bagize uruhare. mu makimbirane ari mu gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo akomeza kubiba urwango hagati y'abaturage batuye muri iki gihugu guverinoma y'u rwanda yanangirije ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo nyuma y'itangazo yeruka gusohora u rwanda rwafashe ku rwitwazo rwo kurushozaho intambara ku minsi cumi n'icyenda igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo efrdc cyasohoye itangazo rishinja u rwanda kuba mu myiteguro yo kohereza ingabo zarwo ku butaka bw'igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni itangazo ryashyizweho umukono n'umuvugizi wa efrdc generale majoro siriveni ekenge songeza efrdc yasohoye iri tangazo isa n'itanga itabaza ivuga ko ifite amakuru ashingiye ku itangazo yavuze ko ryasohowe na leta y'u rwanda kuva ku minsi cumi n'umunani z'uku kwezi muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu rivuga ko rwiteguye kohereza ingabo za rdf ku butaka bwa repubulika iharanira e demokarasi ya kongo mu rwego rwo guhasha umutwe wa fdlr itangazo ryayo rivuga ko abayobozi b'u rwanda bavuga ko iryo yoherezwa ry'ingabo rizasobanurwa k'igitero kigamije guhasha fdrr ndetse na foka repubulika iharanira demokarasi ya kongo yunzemo ko mu gihe u rwanda rwaba rwohereje ingabo zarwo ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo byeruye ingabo zayo zifite uburenganzira bwo kwirwanaho mu buryo bukomeye guverinoma y'u rwanda mu itangazo yaraye isohoye yatangaje ko ta tangazo iryo ari ryo ryose rivuga ko iteganya kohereza ingabo muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo yigeze isohora yavuze ko ibyakozwe n'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ari urwitwazo rwo gushaka gushoza intambara no gushakisha impamvu zo kugaba ibitero ku butaka bw'u rwanda ari nako ikomeza guha intwaro gutera inkunga no gukorana n'umutwe wa fudrr wasize ukoze jenoside mu gihugu cy'u rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda magana cyenda na mirongo cyenda na kane u rwanda nyuma yo kwihanangiriza repubulika iharanira demokarasi ya kongo bunzemo ati nkuko byakomeje gushimangirwa n'u rwanda ruzakomeza ibikorwa bigamije kurinda ubusugire bwaruwo n'ubutaka no mu kirere kandi ruzahangana n'ico ari cyo cyose cyaterwa n'intambara mu burasirazuba bwa kongo reka ngo ushimirewe ba nyir'ametozi tivi mu makuru yacu y'uyu mugoroba aho mwagezwagaho naje hozibone nyamusobe mukomeze kugira amahoro ya nyagasani